Heza mu ijuru. Ariko ntabwo waba uri kunyumva ibintu byama ndi kukubwira. Oh, biza biragira ibintu utandukanye n'ibyo wumva n'ibyo ureka. Singo ndi kukubwira ngo ago mafaranga ubu garetse guno munsi ndo ndajya mu kabari, ntabwo tujya gushingura se turavayo ntitumwe. Yawe uzagira bitega amatwi ibyo ushaka kugira ngo tujye mu kabari, nuko inzoga zongeye kujya kunywa kuko ahantu ho tugiye kujya gushingura zirajya he? Jesus, Jesus. Cyane. Amahoro ga Kirisitu komerana. Amashuri ntabwo mushinja, mba ni umubyeyi mwiza nubwo atuvuyemo nyine, ariko nizeye ko agiye kujya mu ijuru. Zari mu ijuru pe. Nuko ndagira aka gahinda mba ndiza, ariko ntabwo yajya mu ijuru, yari ari umugome, ndo yarijyamo narajya ikuzimu. Nyemwa. Ni ibiki cyabaye? Papa aratashe mwa. Ngo? Papa aritahiye. Papa warapfuye uracyagiye mwana nyagasani we. Ariko ntari babasigiye imitungo da, ntari barazisize. None si kuri kubimbwira? Ndikubwira uze ujye kudufasha mwana. Nose nze mbafashe, ndaba nje kumuzura, ndabahindura hiki kuri kubimbwira ngo mbimaze. Nyine nawe ugomba kuwitabira mani, ukanamenya n'ibyo yasize avuze ukabyumva pe. Hari ikibazo si? None se hari abatetsi batetse? Si abatetsi ibyo ni ngombwa. Nimba batatetse si uri kumva naba nje gukora iki? Ariko nyine hari abasengezi bagiye gusengera imisuru. Imisuru zo ziraba zihari. Imisuru ziraba zihari. Ariko Oh my God. mani. Oyi, batatetse se ubwo naba nje gushingura ibi? Ubwo ndarabireka nitegure ngiye, ubwo ndaza mbagere. Yapfuye neza? Arapfuye. Kandi abo gusengera barangije gusengera? Basengeye, ariko asize ibirima. Ndareba. Asize ibirima pe. Amazutse twananywa, hari ikibazo se? Ubwo buri wahagere mwa. Ndahagera ubwo, reka mve ntarajya, ndago ndajya kugira ngo mbanze njye kurya ibyo biryo bya, ariko bari bamaze iminsi batari gupfa mwa, uzi ko inzara yarinyishe. Jesus, Oh, genda, Jesus. Genda genda. Sawa. Sawa. Papa naragiye. Kani mwihangane pe. Nageze no guhamagara abo mu miryango ngo nabo ngo nda myanya babifitiye. Tamayi uramenye ako kantu ni kabi. Bose ngo bigire mu mirima. Cya rujonjori naco ngigezeho cyo igikuru cye ngo nacyo ngo bapfuye imirima da. Ngo se ngo yabagabanyije imirima, ngo buno amuha nyinshi, none ndago yaza no kumureba sha. Ayi, kana agahinda pe. You will move out of this house. Pe. Sha, twari tukimukunze pe. Disi ko nari umusaza mwiza. Iga mana. Sinindi uzongera kumva ibiceri. Ubwo se ubwo buri ishuri naryo sinahise ndihagarika. Ukuntu yanyoheraga ibiceri. Ariko nta kibazo da, nta kibazo, asize ibirima, biriya birima turatangira kwirira. Ese birimo? Oh my God. Oya, n'imirima bari nawe yari ari ingenzi, ariko n'imirima yari ingenzi. Rero ni umusaza arambabaje. Ihangane. Ngubu hari ikintu yari akiduha. Reba ngibi birinete yari yarabiguze miliyoni 2. Ibi rero ntabwo ndahita mburamo imwe yo baramba. Ubwo nawe wari wishakira amafaranga. Dore sha. Cyane nawe wamwishe. Gusa ubundi si cyari gikuze. Ahubwo nawe buriya wari uhangayikishijwe n'amafaranga. N'uyu yari ingenzi, n'amafaranga nago ni ingenzi. Si ubundi si yari yarabyihariye yenyine? Si ubundi cyatsaye? Yarambabaje. Cyatsaye cyo mvuye kukireba kirihe? Yego kumana umusaza. Ihangane mwana, ihangane. Ihangane, bibaho. Ziriya mirima zasize ziraba imbora imbo z'amarira. Ubwo si cya rujonjori cyo bahoraga barapfa imitungo? Ubwo buriya cyo urandi kiraza kuzikabara. Wamubaze kumureba se? Nagiye kukireba kiranduka cyane. Ejo bundi aherutse kujya gutasha, twanze twese kujyayo, ahubuka mu giti ya mu bitaro. Mu gihe abashitsi bose batarahagera, reka tumushireho akaririmbo ko kumusezeraho. Jesus, Jesus. Aheza. Irayo bagenzi. Ariko ntabwo waba uri kunyumva ibintu byama ndi kukubwira. Oh, biza biragira ibintu utandukanye n'ibyo wumva n'ibyo ureka. Singo ndi kukubwira ngo ago mafaranga ubu garetse guno munsi ndo ndajya mu kabari, ntabwo tugiye gushingura se turavayo ntitumwe. Telefone zitungwa ntituva mu kabari. Ndi kukubwira, oya, uzagira bitega amatwi. Ushaka kugira ngo tujye mu kabari, nuko inzoga zo ngiye kujya kunywa, kuko ko ahantu ho tugiye kujya gushingura zirajya he? Ko ndaba maze kuzuza inda. Nawe Oya, ariko wa muntu wazajya uranyumva, ukazajya uranyumva. Umva umurambo wa data. Hagapfa abantu bazima, hagasigara ibibora. Kanze gato, jewe nagiye kwivumbira inzoga ahantu bahapfishije kugira ngo njye kuguriza amafaranga, kubera iki? Ariko uri kunyumva cyangwa ntabwo uri kunyumva? Ndi kukubwira ngo, ariko ntabwo wumva. Ubundi reka ngukupe, turavugana maje kwivira mu mirimo zanjye. Mukomerere mbata, komera cyane, komera cyane. Amahoro ga Kristo, komera na Umuntu yasaze. Ubwo ni umuntu yapfuye. Ibaze ko ari gupfa abantu bazima, hagasigara abapfuye. Ko yapfuye atoza umubiri. Gusubira kureba. Toza umubiri si ibyo birakureba? Bo. Nihangane rero, ndi kubona yapfuye. Gusa amahirwe mwebwe mufite ni uko yabasigiye imitungo bisanzwe. Kimba namwe mufite ababa babasigiye izo mitungo, ndabo dufite. Yapfuye ariko Izo nguru zose. Imitungo zo yazisize. Yazisize. Ariko Data izo we. Ntabwo arizo turiho. Ibyo ntabwo aribyo byangombwa. Si ubwo yanapfuye neza? Yapfuye ariko umuntu Ubwo yanapfuye neza. Nuko uko bari kwibuka. Mana we, yewe ga data, wapfiriye iki mwa? Nose yishwe n'iki? Wubutse mu bisa naho yari igisa, oya, igisambo cy'umukire se, wubutse ari mu biki? Yari yagiye guca amavoka hahandi mu rusisiro. Sha, nawe ndatanga akazi, ndatanga akazi. Amafaranga afite si kutanga akazi bakamucira amavoka byari bimunaniye. Aya. Yari ari imvumvu. Kugeza ngo Mwasaze. Mana we, buraca ngenda anaremeye ne uburetse mwa. Naragiye. Ngewe nabaretse kugenda pe, ndacyamushaka. Njye mbabwije ukuri Mana, pe, nabaretse kugenda ndakintu na pe. kimwe cyo yigeze amba, ndakintu na kimwe cyo yigeze amba, nimba ariko ndanico dupfana. Game over. Ntabwo yakuguriraga inzoga? Uyu inzoga we nayisomyeho, agukoza agakatsi mu kanwa ukongera ukayiruka. Nazaga mu Natugure kabari wabiba. ngasanga inzoga ze zose. Nawe umenye ko ari two wapfishije. Eh, mama yangu. Munywaho. Ikintu utishimiye Ibyo kose. byose yadukoreye ndi wabibara, amashuri yaranyishyuye. Hari ikibazo cyo mfite. Kihe? Kihe? Twicariye hano mu gikoni bari guteka. Teka se ibyo nizo byangombwa? Nose ariko umuntu agiraga ubukwe bungahe kwisi? Rero Oya, reka Ubukwe bwo vana ingura aho kuvuka, bwo ngaho. gusezerana n'ubwo gupfa. Reka tuve ku ahubwo reka tube turavuga Ariko ubwo ibyo twese Hari yadukoreye. abagiye kuzana inzoga rero, bagiye nawe wagira gusengera ngo yego sha. ugira Ahubwo wowe wabura tubwire ibyiza yagukoreye kugira ngo dukomeze imihango. Umusaza. Reka. Njyewe yanyishyuriye amashuri. Hagoroka, hagoroka. Haguruka. Uhagaze, vuga uhagaze. Njyewe yanyishyuriye amashuri, ntabwo mushinja, mba ni umubyeyi mwiza, nubwo tuvuyemo nyine, ariko nizeye ko agiye kujya mu ijuru. Heza ni mu ijuru pe. Nuko ndagira aka gahinda mba ndiza, ariko ndavuga mu ijuru yari ari umugome, ndo yarijyamo narajya ikuzimu, no arajya ikuzimu. Arajya ikuzimu, yongera. Arajya mu muriro, arajya ikuzimu. Umuntu wagiraga neza gutya. Yagiraga neza, yagiriye neza Yafashaga abandi. abantu Yagiriye neza, agira n'uyu neza. Ngo nawe n'abandi. vuga. Nawe rata Nawe vuga twibwire. twumve. Nawe twibwirire rata ibyiza yagukoreye. Ngewe umusaza nari nabuze ikintu cyo gukora, amereza urushoro ncuruza imyenda. Ugize ngo Mbombye ubwa mbere, amereza n'ayandi n'ayandi. Ubu ngubu ngeze kure, nanjye nsigaye mfite shop yanjye. Ubwo sinzongera kuyabona he? Ubwo nibwo rero ngiye kongera guhomba, kandi nimba mba ndayandi nzabona. Oh my God. Ariko ntakunda arabasengeye. Tukimukunze pe. Nanjye rero uyu musaza ko mubibona gutya yari data, ndi imfura ye. Kubibona. Yanyishuriye amashuri, akazi kose nakamuhariraga. Ako wabona nawe uvuze ngo ubwo ngo ubwo apfuye ngo urahombye, ndaguhombye. Uyu muntu. Oya, Ese ubwo imirimo ndaguziye Wavana kuzisigara? ikora aho ngaho. Kuba zisize arazisize, ariko mbombye data gusa. Ubwo buri ibyo yankoreraga nzongera kubibona? Imirimo zizabigukorera. Akorera ibintu, amukorera ibintu. Gutya najya ku ishuri agasigara ari gukora akazi, ari gukora byose byose. Ubwo ni imirimo izaza kugira akora akazi. None dore aransize. Udusimba turi ku mwuri. Ubwo twamukunze mumwiyorere. Nyana y'imbwa singwa n'Imana, buriya amagambo yavuze niyo yatumije nzuka nta soni. Kirareba. Yari Akazuka zitumije kwa kazuka, ubwo muri ziriya mirima zigarutsemo. Kiriya kibaye iki? Ari we. Mana we, nose ubwo baranyishe. Amagambo kiza kiri kumvugaho yose. Ungiye ngo banjyane bajye kumbetera ingo. Ingoko ngo zikuke, niwe tugiye kujyana. Ngiye mve nzi ko nabacitse, nose ubwo bugenze gute, Mana yanjye yawe? Nose ubwo ngenda ajya mu ijuru n'ibitutsi byose byo maze kuvuga n'amagambo kose? Ibitutsi byose uva umaze kuvana buriya bugambo bwose. Uzi kubona wajya mu ijuru. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Ngiye kuku icya mbere ngiye kukubuza ijuru ngo ubuze n'ikuzimu. Nanjye ngiye kugira inyana y'imbwa sha. Cyane kabisa. Ajya aho yakagombye kujya. Nacyo mukibeteshe, nacyo mukibeteshe. Umva, ibiryo by'inkoko, inkoko zigiye kubyibuha, aya ni amagufa gusa. Biremera gasi iyo byapfuye. Mana we, nanjye bagiye kumbindura ibiryo by'inkoko. Banyishe igihe, ariko mve nzi ko nabacitse, nirukanze kumbi banyishe. Ntabwo tujya kukibetesha mu kigo cy'amavuko zitakwifuri. Game over. Olduvai.